nge byaranyishe bega nukubura naho nakimukira nakimuka kubera byo urugero n'uyu muturage mukantagara Febron yutuye mu kagari ka Kizura muri uyu murenge avuga ko asembera kubera ibihe bimurya bituma adatora gatotsi kimwe na bagenzi be ngo bitangira kubarya n'ijoro baryamye bagasasura bakabyuka ku buryo ngo bamwe barara hanze noneho rero kubijya bw'ibiheri nge byaranyishe bega nukubura naho nakimukira nakimuka kubera byo mu nzu yo ngezemo na nijoro sinijyama no kuvuga ngo nimba njyamye hano uracya njyamye hariya nuko mbayeho mu nzu n'ibiheri byanjye nimbaranye iminsi ubwo rero yabaje ngo baje kuduterera umuti noneho birushaho ndabaza tese impamvu muvuga ngo muje kudutera umuti rwanyu biturya hanyuma yaho noneho mwamara gutabikaza byarushaho kutujya ni ukubera iki ati twebwe twica ibisimba biri ku bibambazi ntabwo tufite umuti wica ibiheri hamaze igihe cyane icyo gihe niho byapfuye mvuze ateze ko ubwa mbere mwabizanye ko mbere mwabizanye mwahuzanye tukaryama noneho bumeze ute nuko nyine noneho ntawe dufite turatera uwo twabonye kubera nyine ubu uhajyanye igihe kirakurya aho kikuriye urashima ntabwo usinzira pe kirakurya hirya uriya yatabwiye cyane mu mubiri ugashima neza neza ntabwo ugisinziriye ndabukenye ugikamye utasinye nige n'abafite mu byumba bimwe cyuma cye kuna kwa mutima umuntu araramo nubikunda kuba noneho rero nyine mba ariko rero byumvise n'ubushyuhe bo kigufashe kirakurya ukagira ngo ni kisi mutatoze kuriye niba ngo sewo kwica ibiheri habaye ninjoro turyamye buri wese aryamye mu rugo utararyamye mu rugo ni umunyabwoba kana kagahinja kakarira umwenda ugasasiye kakuzuramo ibiheri ubwo ugatera ukajya mu rugo nyine basukakazingazingira muri bya biheri ukaryama uvuga ati ndebe ukuntu ntagira umutekano ibiheri bimeze gutya ibiheri byaraturembeje neza neza nijye wambara n'umwenda warawubitse wajya kwabara ukabona biri gutonya ngo ntabwo turyamana mba ni ukurara turwana n'ibiheri neza neza ahubwo nimutugeregereze pe mwabwire batugerageze bari ukuntu badutabara kuri ibyo bihe abana batoya ntibaryama natwe ntituryama ni ukuri hari umuntu agenda yimuka usasa hano imvura yaba itaguye nyine wakumva birakomeye ubwana bwagumye kuri akaba n'ugudusaro bakaryama mu rugo n'abana tukaryama kugira ngo turebe ukuntu twasinzira icyifuzo cy'aba baturage ni uko babona umuti ushobora kwica ibi biheri kuko ngo muri 2020 barawuteye nyamara ejo bundi batatsi baragaruka barawutera ahubwo bamera nk'ababyoroye mu mazu yabo baduhindurira umuti bakadutera undi miti nyine bakadutera undi miti si ikibazo cy'umuti bateye kuko bari bateye imbere nyine bari babyirukanye biragenda none birongera nyine biragaruka umuti bateye imbere wari ufite ubukana bwinshi ariko ndi bazanye imyaka itatu ishize nta bukana bwinshi cyane wari ufite turasaba icyifuzo ko twabona umuti natwe tukareba ko turaza tujyama neza mu nzu nyine izi ngo zose ni izi ngo zose rwose ntaho bitari byagezeho tubyita tworozanye ati twese twarorozanyije nta bindi rero ni mudutakire rwose muri uko twabona umuti mu by'ukuri n'abandi turarebye kuko turavoma amazi murabona ko itiyo ritwegereye ugafata muvera ugashyira kuzika amazi akabira nk'ayo gucumba ukamena mu nzu wasohoye imyenda yose ukamenaho bikanga nimutugeragereze rwose mudutabarize n'abandi turapfuye pe umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Anne Marie Dukuzumuremyi avuga ko iki kibazo batari bakizi bagiye kugikurikirana gusanga ibiheri biterwa n'umwanda ni mu butumwa bugufi yatwohereje ku murongo wa telefone yagize ati ntacyo nzi ubwo nzashaka amakuru kuri cyo gusa ibiheri n'umwanda mwababwira bakanoza isuku nk'uko tutahwema kubibakangurira ari umuco wose none se nimba njye nagiriwe isuku njye ni bose kwa muganga se ntibibamo Akimana Ernest BTN TV igikunda mvura mu karere ka Rusizi Ni abaturage batujwe mu mazu yubatswe na Midimana yerereye mu mudugudu wa Kibaya akagari ka Kinyanzovu murenge wa Cyanzagwe w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo hashize imyaka 6-6 weshwe guhabwa ibikoresho by'ibanze ngo bari barasezeranyijwe muri rusange ibyo badusezeranije ntabwo twabibonye kuko bavugaga ko bazaduha ibigega bazaduhereza ibyo kurya nk'uko abantu bagomba kujya gutura ahantu babahereza ibyicarirwa by'intebe nabyo ntabyo baduhaye ndetse banatwemerera yuko bagomba no kuduhereza naho guhinga muri rusange mu byo rero bari baratwemereye bataduhaye bari baratwemereye ko bagiye kuduhereza ubufasha bw'ibikoresho by'ibanze ubufasha rero bw'ibikoresho by'ibanze ntabwo twigeze tubibona nta kintu bigeze baduha ngo wenda ngayi tubahaye ikiba ikintu kibasindagiza cyo kubafasha cyo twaheraho
ubwo twicaye gutyo n'inzara iri kuduhonda iri kumponda mbese sinabona uko mbivuga mbese bakomeza bavuga ko ngo bagirageje kugeza iki kibazo ku bayobozi batandukanye ngo ariko bikabye ubusa cyo kibazo rero twagerageje kukibaza guverineri habitegeko tukibaza n'abadepute bigeze kuza hariya muri rya bizige bayobowe na Sheikh Fazil Harerimana ariko bakakomeza kutubwira ngo nitegereze tukibaza rero niba bizaza niba bitazaza tukabiyoberwa ibyo nabyo ukumva biraguhungabanyije ukavuga ati se wamugana ibishoboka bite ku myaka itandatu ishize tudashobora gusaba ikintu runaka mu nyandiko cyangwa si mu mvugo ngo bagire icyo badukorera ibi bintu bimeze bite ubwigunge bwaraturenze n'ubwigunge bwarandenze hari igihe numvaga mbuziyo ne akwerekeza abayobozi twabwiraga icyo kibazo uko ari baratubwiye ngo nitubikore no mu nyandiko baratubwiraga ngo mutegereze bizaza bikomeza gutya imyaka itanu irengera ashize aba baturage bakomeza bavuga ko imavi ituma badahabwa ibikoresho ngo yabiterwa n'abayobozi impamvu hari tutabibona byari byose bishobora kubituruka ku buyobozi nuko abayobozi bari bahari bavuyeho hari abagiyeho twagerageje kujya tunandika n'amabaruwa tuyajyana ku karere ku murenge n'ahandi ariko ntibyashoboka nanone kandi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabafasha ko nabo bahinga kugira ngo bashe guhangana n'ikibazo cy'inzara ngo iri kuvuza ubuhuha mu miryango yabo leta rwose nk'umubyeyi wacu kandi natwe twemera bakagombye kureba ukuntu babigenza kuko hano hari igisigara kihari kandi ni gitoya aramutse niba ari nta bindi bikorwa rusange bahakorera nubwo umuntu bamuhereza na metero 10 wenda ukavuga ati nibura na karima k'igikoni nzajya mbingamo imboga ubuno imboga zifite amafaranga wakora n'umushinga wo guhingamo imboga imboga ukazifata ukajya witeza imbere gutyo ubwo twumva ibyo bintu byatubera byiza kurushaho mu butumwa bwa BTN TV yandikiwe na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yatubwiye ko ngo ubufasha butangwa ashingiye ku baturage bababaye kurusha abandi Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu akarere karabizi meya aranabimubwiye arabizi perezida w'njyanama arabizi nabigejeje kuri ribu nabigejeje kuri polisi ikibazo mu karere nta muntu utazi ikibazo cyanjye uko ndamwishyuza kamera ngo uzajye kumureka umugore nyine umva yafashe ko rimwe na rimwe namubeshyaga ko ntakora akazi ngo mbure n'amafaranga na makeya namugezaho nageza mu rugo uyu ni Gatete Fidel na bagenzi be kuri ubu barimo kurira yo kwarika nyuma y'amasezerano bagiranye na Semavenge Spirier uhagarariye sosiyete ya Sospeaker Limited ifite ibagiro ry'akarere ka Gakenke mu nshingano aya masezerano bagiranye tariki 7/2/2023 yagaragazaga ko Gatete Fidel agomba gukora imashini ziri bagiro nyuma y'igihe kingana n'ibyumweru bibiri iri bagiro ritangiye gukoreshwa akishyurwa amafaranga asaga miliyoni 5 ngo none kugeza kuri ubu ameza narirenze atari yahabwa nayo kugura igitunguru ibyo ahera hatabaza ko ibyo ari gukorerwa ahanini arimo kwamburirwa inkandagiro nagiranye amasezerano yo gukora izi mashini n'umugabo witwa Cyprien Semavenge uhagarariye sosiyete bita Sosefike kumvikana ko ngomba kumukoreza izo mashini zarangira akanyishyura ibabaje nuko narangije kuzikora ntiyanyishyura mu gihe twarumvikanye yuko azanyishyura nyuma y'ibyumweru bibiri akazi imashini zitangiye gukora ibagiro ritangiye gukoreshwa ubu hashize amezi 4 ibagiro rikora na n'ubu ntaranyishyura yagomba kunyishyura miliyoni 5,850,000 ngomba kutanyishyura byangizeho ingaruka kubera ko ngomba kwishyura minevare z'abana nagomba gutunga umuryango hari abakozi nakoresha nagomba kwishyura yishyuye harabona ati ibikoresho nakoresha hano hari yishyura izo zose n'ingaruka zirimo kungarukaho kuba arimo kunyishyuza nta mafaranga afite y'ubwishyu aha kandi Gatete Fidel akomeza avuga ko ikibazo yagerageje kugikiriza inzego zirebwa nacyo harimo akarere ka Gakenke gafite rino bagiro mu nshingano ngo bakamutera utwatsi ngo kuko umuyobozi w'aka karere yamubwiye ngo najye kwiyambaza ubutabera bo inzego zose zibishinzwe nagerageje kuzibimenyesha akarere karabizi meya aranabimubwiye arabizi
Perezida w'Njyanama arabizi, nabigejeje kuri ribu, nabigejeje kuri polisi, ikibazo mu karere nta muntu utazi ikibazo cyanjye. Impamvu utishyurwa ubona ari ibi? Ntabwo igaragara kuko ndamwishyuza kamera ngo uzajye kumurega. Kandi ngiye ntabwo nshaka kuregana nawe, kwajyanye amasezerano ndashaka ko anyishyura twumvikanye. Iteka ari kinshi nyuma yo kutishyurwa kwawe? N'ubuhemu n'ubuhemu ko nta numva nta kintu cyane uko ushaka kumpemukira gusa. Bumeya twaravuganye arambwira ngo uzajye mu rukiko nguko ngo amasezerano twagiranye n'uwo rwiyemezamirimo ngo nta karere kigeze kageraho kabigiraho uruhare. Nagerageje kumwumvisha mwese nk'ibikorwa remezo by'akarere birimo kwinjiriza akarere, kuki mutampuza n'uwo rwiyemezamirimo ngo mufashe gukemura ikibazo cyanjye nawe binyuze mu mushyikirano. Arambwira ngo nzajye mu rukiko. Usibye Gate turimo gutabaza muri ubu buryo ndetse na mugenzi we abigarukaho avuga ko ngo kuri ubu atavugana neza n'umuryango we ngo kuko yabijeje ko agiye gushaka amaramuko ngo ariko kugeza kuri ubu bakaba bagiye kurwara bwaki nyuma yo kwamburwa. Nitwa Ndahayo Joseph, ndi umutekinisiye kuri ya rwiyemezamirimo Gatete Fidele. Yari yampaye akazi ko kwesitaramo amamashini yari yazanye. Ubwo naragakoze mu kwezi kwa kane, namaze igihe kinini ndi nahangaha arumva yanaturutse Kigali. Kuva icyo gihe rero nkakomeza nkamubwira nti kutanyishyura bimeze gute, ati nanjye akarere karanyambuye. Nkamubwira nti rero ntabwo mbyumva neza. Nkamubwira ati noneho kugira ngo bizakemukire naho uzabyibonere uzaza twijyane wirebere nawe koko ibyo nkubwira ari ukuri. Urumva rero ayo mezi yose ni menshi kandi nabaye inaha ngaha wumva nabaga ku icumbi ntabwo nataga i Kigali. Amafaranga nari ntegereje sinayabonye. Urumva rwose bigira ingaruka ku muryango, gusiga abantu inyuma ngo ugiye guhaha ugategereza igihembo kakibura. Umugore nyine urumva yafashe ko rimwe na rimwe namubeshyaga ko ntakora akazi ngo mbure n'amafaranga na makeya namugezaho nageza mu rugo. Ku ruhande rwa Semavenge Spirie wahakana ibijyanye no kwambura Gatete, ahubwo agavuga ko ngo hari ibyo yasize atujuje bigomba kurangizwa ngo ubundi agatanga fakture akaba yakwishyurwa. Ntabwo nanze kumwishyura kuko nta fakture yigeze azana ngo yange kwishyurwa, kandi nawe ubwo arabizi ko atarangije gukora imirimo yose. Niba mwabashije gukorana ikiganiro umugire inama umubwire azishyuze aza kuri fagitire yereka aza ari inyemezabwishyu yujuje ibyangombwa aze ajye ageze kutwegera arebe ko yarangize ibyo atarangije asigaye yishyurwe nta kibazo. Ku murongo wa telefone tuvugana na guverineri w'intara y'amajyaruguru Mugabo wa Gahunde Maurice, yadutangarije ko kino kibazo kizwi ngo bitarenze ku wa gatatu w'iki cyumweru kiraba cyamaze guhabwa umurongo ngo byananirana hakiyambazwa inzira y'ubutabera. Natwe benshi kwa gatatu nibwo natwe tuzakorera mu kibazo dufite koko, kuko icyo dukora cya mbere ni ukubahuza. Yego. Ariko umuntu utoye ashaka kwambura nyine undi tumugira inama yo kuba yajya yakwitabaza ni nyine icya mbere ni ukubahuza no kubafasha. Hakwibazwa igihe ba rwiyemezamirimo bazareka umuco wo kwambura abo bakoresheje mu gihe ibyo baba babakoreye biba birimo kubabyarira inyungu bikakuyobera, dore ko iki kibazo cya ba rwiyemezamirimo bamaze gufata umuco wo kwambura kigezwe no kugarukwaho na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Kandi ahenshi usanga baratinze kwishyura atari uko babuze n'amafaranga, biragenda bigahera mu nzira gusa abantu batakoze ibyo bagombaga gukora. Ibyo rero byo ni ugufatirwa umwanzuro ubikemura byanze bikunze, ibyo ndumva bizakemuka. Ubwo iki kibazo kiraba gihawe umurongo Gatete ndetse n'abo yakoresheje bakaba bahozwa aya marira cyangwa se bikananirana hakiyambazwa inzira y'ubutabera, amakuru bashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Gakenya mu majyaruguru y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi.